uko nyabona biri hano kuri BPR impamvu ihambishije ndetse kuba ndi umukino wa BPR nanjye ubwanjye ndi ambasaderi wa BPR ndetse nkabashishikariza no kubyitabira izo nshingano mfite muri iki gihe guhera mu kwezi kwa gatatu nkigera nyine muri BPR nka brand ambassador nasanze hari gahunda yo gukangurira abanyarwanda umuco wo kuzigama mu by'ukuri abantu benshi iyo batekereje banki batekereza gufata inguzanyo batekereza gucisha amafaranga yabo ariko ni bakeye usanga batekereza ko yafata amafaranga akayashyira kuri banki akaba yamubyarira inyungu mu gihe runaka cyangwa akaba yayashyiraho wenda agamije kuba yakwizigamira ngo azubake inzu azishyura amashuri y'umwana mu minsi iri imbere so inshingano ya mbere nari mfite kwari gutuma iyo poromosiyo irushaho kugira imbaraga ndetse abanyarwanda bakayimenya kurushaho uretse nayo hakaba hari n'ibindi bikorwa rero iyo poromosiyo ya Hirwa Ugwize na BPR ni poromosiyo nyine nk'uko nari mbivuze igamije gukangurira abanyarwanda kuzigama nubwo irimo ikangurira abanyarwanda kuzigama umuntu akaba yafata amafaranga 1,000 cyangwa 2,000 cyangwa 3,000 akayishyira kuri banki buri munsi cyangwa mu gihe runaka ino poromosiyo iha amahirwe abantu bazigama byibuze guhera ku 100,000 kuzamuka amafaranga aba ari ay'umuntu uyashyizeho mu gihe cy'amezi atatu ukaba wakongera ukayakuraho cyangwa ukayakoresha mu bundi buryo cyangwa ugakomeza ukayazigama akaba menshi noneho muri icyo gihe ukaba watsindira bimwe mu bihembo bitandukanye ibyo bihembo ni nk'amateleviziyo amafirigo hari utumashini tuzamura amazi tuyakora mu bishanga dufasha abahinzi kuhira imyaka yabo hari n'amafaranga miliyoni n'amafaranga agiye atandukanye n'amatelefoni ibyo byose rero byari bigamije kugira ngo abantu bagire umuco wo kwizigamira ukaza ukaba watsindira ibyo bihembo ariko n'amafaranga washyize kuri konti akiri ayawe si ukuyashyiraho ngo umuntu atsindire ibyo bihembo ayakureho ni ukugira ngo umuntu ayashyireho n'ikindi gihe akomeze ashyireho konti ye igenda izamuka amafaranga menshi kandi abantu bagiye batsindira ibihembo bitandukanye muri iyo poromosiyo icya mbere BPR ishyira imbere ni ukwakira neza abakiriya bayigana ndetse no kurushaho kunoza serivisi zayo itanga narajya muri ibyo nyiramuzi inzu nziza icyiciro gikuru ya BPR irimo kubakwa muzi ishami rya Remera riherutse kubakwa gufungurwa ku mugaragaro ni igishushanyo kigaragaza uko ejo hazaza ha banki popireri hahagaze ariko hagati aho ngaho hari serivisi zitandukanye nk'urugero serivisi y'inguzanyo irakomeje kuko nk'uko nabivuze abantu benshi iyo yumvise banki irimo inguzanyo zirakomeje banki popireri itanga inguzanyo mu nzego zitandukanye hari inguzanyo z'ubuhinzi inguzanyo zo kubaka inguzanyo z'ubucuruzi izo nguzanyo zitangwa ari iz'igihe gito cyangwa igihe kirekire biterwa n'uko umuntu abyumva cyangwa umushinga we uteye hakaba noneho na serivisi zo kwizigamira ukaba wazigama amafaranga mu gihe runaka bakakungukira ukaba wayakoresha mu gihe bibaye ngombwa si ukuvuga ngo amafaranga iyo yashyizeho utegetswe kuyakuraho nyuma ya cya gihe uramutse ugize impamvu ishobora gutuma uyakenera vuba ushobora kuza ukavugana na banki popireri bakayagusubiza ariko icyo bakangurira abanyarwanda ni ukuzigama nk'ubu ngubu hari gahunda ya leta y'icyumweru cyo gukangurira abanyarwanda kuzigama twe tubimazemo igihe kuva mu kwezi kwa gatandatu kugeza ubu ino poromosiyo yari ihari barakangurira abanyarwanda kuzigama kubera ko amafaranga banki ziguriza abantu kugira ngo bayakoreshe mu mishinga itandukanye ni amafaranga ziba zifite muri konti mu bubiko bwayo iyo rero abanyarwanda ubwabo cyangwa abaturage ubwabo bizigamiye bikabafasha kuba babona inguzanyo muri ya mafaranga yabo n'ubundi bizigamiye bituma na ya nyungu bakwa n'amabanki igabanuka so hari serivisi zitandukanye nk'ubu ngubu ushobora kohereza amafaranga ukayavana kuri konti yawe ukayoherereza undi muntu si ngombwa ko aba afite konti muri banki popireri akaba yagenda akayabikuza kuri branch ya BPR cyangwa akaba yagenda kuri ATM hari kode bamuhereza akagenda akayishyira muri ATM machine akaba yabikuza amafaranga hari serivisi nyinshi hari izi zo kwizigamira
Ugwize akaba na Hirwa yose nama serivisi ari kuzigamira abana amashuri y'abana kuzigamira kubaka inzu hari ama serivisi menshi ubu ngubu turimo turakamurira abantu bari bafite amakonte kubera kutayakoresha bigatuma abadomanti cyangwa bigatuma abarwa nkasinziriye kugaruka kongera kuyaktivatinga ino promosiyo itararangira kuko nicyo igamije ni nka bonus ni byiza ni inyungu z'umuntu ku giti cye kwizigamira akiteza imbere ariko noneho hejuru yo gukora ibintu nk'ibyo ngibyo ukaba wabasha no kubona inyungu y'amafaranga then mu mishinga ihari itandukanye nk'uko mwabonye ishami rya BPR ryo ku gisimenti rijyanye n'igihe ryubatse neza niko n'amashami atandukanye ya BPR mu bice bitandukanye by'igihugu agiye gukorwa mu rwego rwo kurushaho kunoza serivisi kunoza abakiriya ba BPR bashobora kuza bakakirwa neza ntabwo ari inyubako gusa cyangwa intebe cyangwa ameza cyangwa uburyo ahantu hubatse ariko na serivisi nayo yaranogejwe ubu ngubu icya mbere ni kuba ubwabyo wafunguje iyo konti cyangwa ukongera ukaactivatinga konti yawe wari ufite ubwabyo ni byo bibwiriza amahirwe harimo ibihembo bitandukanye igihembo nyamukuru ni miliyoni ariko ibihembo ni byinshi cyane guhera kuri dekoderi ifite abonema y'amezi atatu ukagera kuri telefone ukagera kuri za firigo ukagera kuri n'ibintu byinshi kugira ngo urebye nangaha kuri iposita babibona so ibyo byose rero ni ibintu byo gutsindira kandi niba tuvuga ngo harimo televiziyo ya flat ntabwo ari ni nyinshi so ni ukuvuga ngo umuntu uwo ari we wese wakoze ibyo ngibyo yaba activatinze akawunti ye cyangwa wafunguje konti nshyashya cyangwa agahita azigama bimuhereza amahirwe yo gutsindira kimwe muri ibyo kandi ibi ngibi n'ubundi biza ari inyongera kuko ayo mafaranga uba ushyizeho ntabwo ari ayo ubuhaye banki n'ayawe uba ushyizeho mu rwego rwo kugira ngo wizigamire uzagaruka n'ubundi nyuma y'igihe runaka ukayakura nk'ubu ngubu mu kwezi gutaha mfite gahunda yo kujya ubwanjye nzaba ndihuye mfite gahunda yo kujya za Rwamagana na Kayonza twagiye Rusizi mu gihe gishize izo gahunda hose mu gihugu zirahari ntabwo ari ukuvuga ngo ni abanyamahirwe bo guhabwa ibyo bihembo gusa ni gahunda zigera ku banyarwanda bose noneho muri serivisi nababwiye harimo no kuba umuntu azabasha kwiguriza ukabasha kwiguriza hari n'ikarita ubu ngubu igiye guhabwa abakiriya ba BPR aho zino karita mpuzamahanga za Visa kare na Masaka aho ushobora kuri mu bihugu byo hanze muri Amerika i Burayi ukaba wabasha kuyikoresha ugura cyangwa ubitsa cyangwa ubikuza amafaranga ni ikintu kikugaragariza ko ifite ejo hazaza heza.